uje gushima ngo wakize impanuka warupfuye none ngo nibagushiremwe igisirimba. Ako dufite abantu bato mu by'Imana mu myumvire ngo aratera za haleluya ngo kubera ko ngo Imana yabakoreye ubukwe bwiza ngo none ngo baratera haleluya kandi bakoresha miliyoni zingahe zirindwi cyangwa umunani ngo ariko ngo nibazane igisirimba mu mitwe ubwo wumva upanze neza mwakoresha miliyoni zirindwi zitandatu none Imana ngo nibagushiremwe igisirimba ngo batambutse abahungu bazi gutamba. Ufite abantu nk'ibyo muracabyemera umuntu yakoresheje ubukwe miliyoni zirindwi ngo araje mu rusengero iwanyu ngo aje ngo atereza haleluya genda kuterera mu wawe waje ese ko murumva namwe abahungu bakoresheje bifotoje amafoto amwe meze gutya ayandi ameze gutya ayandi ameze gutya kandi bakishura ibihumbi magana inani. Ese ko turumvikana ibihumbi magana inani sirivu mutegereze ibihumbi magana inani by'amafoto ibihumbi ahanyuma muzayagira kwa murakuraga zasaza namara gusaza namwe ntimuzosubira mukiyareba icyo mfasha ngo muze mbanze mbafundishe mbahubwenge ifoto z'ibihumbi magana inani. Bwira butinze nicyo cyiza ntabwo nikanga kubera ko mwebwe twebwe sambiri imba mpaye ndyango ndyame mwebwe sambiri ni mu gitondo urumva rero nta kibazo kihari nitugeza saa tatu saa yine hazaba hakirikarengira ngo muri ubwo buryo rero reka dusome ijambo ry'Imana hanyuma ngira ngo barabivuze gatoya ariko ndavuga mu ruhande rumwe yaravuze mu ruhande rumwe avuga ati iyo muhagaritse gukora iyo mutatanze wenda hari icyo bifasha nje siho mvuga nje ndavuga kubijyanye ko no gutanga bikureba wewe bitareba umushumba bitareba itorero bitanareba n'Imana bireba wewe buriya rero iyo umuntu atazi icyo akora ntakimenye ntamenye akamaro kacu agikora nabi aho njyewe okay aho yavuze ni hamwe aho handi simpari pe byo kuvuga ngo mudakoze ngo byaba bigenze gutya reka da mudakoze twaba nkamwe kuko namwe mubayeho kandi uburyo mubayeho twakubaho nimba mucururiza mu ijuru twajyayo niba ari ntaho tutajya urebye uko tumeze n'ubu reka dusome rero kugira ngo ncunguze imigani gatatu icumi na kabiri ndasoma nk'ibyanditswe nka bitatu bine hari uwasomye bitanu baravuga ngo uyu muntu agiye gutangira kunanirwa ngo asome ibyanditswe byinshi ariko ni uko nyine niba ari ukunanirwa ndananirirwa aho ngaho ariko ndabisoma sinoba nk'ibiretse nabiteguye icyanditswe cya mbere ni bice bitatu n'umurongo wa cumi na kabiri imigani haravuga ngo nzi ko ndacyo cyabera umuntu cyiza cyaruta kunezezwa n'ibikorwa bye ibyo ntabwo ariho ni kangahe wa mubwiriza numubwiriza nshuti yanjye Imana iguha umugisha umubwiriza abantu baze basoma bibiliya baragise kwandika usarirega bibamo agakosa ariko birashika reka gatatu cumi na kabiri umubwiriza ndagira ngo nakoresheje bibiliya ijambo ry'Imana nzi ko ndacyabera umuntu cyiza cyaruta kunezezwa n'ibikorwa bye ibyo biba ari impano y'Imana imigani cumi na rimwe makumyabiri na gatanu umunyabuntu azongererwa umara abandi inyota azayimarwa ntimwumva ko garuka ku muntu tikigaruka ku Mana tikigaruka ku mushumba tikigaruka ku itorero umunyabuntu azongererwa umara abandi inyota azayimarwa urwandiko Pawulo yandikiye Abakorinto ba kabiri ibice bibiri n'umurongo wa cumi n'umunani
abantu batazasoma bibiliya nubu baracaye bashaka imigana hwiba ikosa si ryacu n'ukuri ze mwihangana 8:12 kuko iyo umuntu yemeye gutanga akurikije ibyo afite ibyo birahagije takwiriye gutanga ibyo adafite akubirize ivuga neza se bibirize ivuga ikamara mahize uzubona umuntu azaza gukora ngo mumbabarire ngo ntacu ngo mfite kingana gutya ngo none mwihangane twihangane watanze birenze ibyo nimba ubifite tanga icyo ufite bibiri iravuze ngo ndakiruta icyo ngicyo ngo umuntu atanze icyo afite Abagalatia ibice 6:7 urwandiko Paulo yandikiye abigalatia ibice 6:7 turasoma n'umurongo w'9 nasomye bibiri ijambo ry'Imana haravuga ngo ndu timukibeshe Imana tikinishwa imbuto umuntu abiba nizo azasarura icyo cyanditswe wari uzi ko kivuga gutyo umurongo w'9 rero ntitukarambirwe gukora ibyiza kuko nitudacogora tuzasarura igihe nikigera nuko tuvugana aya magambo nihuta mu bikorwa byiza bizabinezeza Imana ni byinshi ariko ndaza kubereka igikorwa Imana izitangarira niki tugiye kuganira tugiye kuvugana ku ijambo rivuga ngo igikorwa cy'urukundo igikorwa gukora igikorwa cy'urukundo gutanga ni igikorwa cy'urukundo gutanga ni igikorwa cy'urukundo gusenga si igikorwa cy'urukundo oya kuririmba si igikorwa cy'urukundo oya haba nuko mbaye mvuga ubutumwa iki si igikorwa cy'urukundo tikada pi tarukundo rurimo ese ko birumvikana hari ibikorwa bibaho bitari by'urukundo kandi ni byiza ni by'Imana ariko bitari mu rukundo wo bishakijemo gutya ndubona urukundo ta muntu nakera kose nta muntu wigeze yirahira uwamusengeye yirahiye uwamugabiye wambaye uwansengeye ibaho bibiliya yavuze ngo ndakindi ushobeye n'umuntu cyiza ngo atari igikorwa yakoze we kimubera cyiza kigaruka kuri wewe iyo wakoze bigaruka kuri wewe bireba wewe binezeza wewe bifasha wewe wewe wenyine n'umuryango wawe n'abana icya kabiri cyavuze ngo uvomera abandi nawe azagira gute azavomerwa uw'abandi nawe azahabwa hegimaye n'umwarimu watwigishe ku ishuri yageza ku wageze ugari wibaka kugira ngo nakuja kufana nini ukamwite tafadhali mwalimu mkuu nimekuja kukomba umekuja kuomba nini niki waje gusaba akavuga ati naje gusaba ipantaro nta pantaro ufite atari kufite ishati ati zinga ati zine watanze zinga ati ntatanga rudi hawezi kupewa kabla haujaelewa kutoa. Ta. Kwirwa uwo mungana mwami Yesu Kristo ngukingura madirisha kingura madirisha ya. Avuye. Harayi wakinguye ntafunze yose. Ngwagiye masengesho ngwagira iminsi itatu ngwayasenga ngo Imana ngo ikingurije uri ngo umuhe ifaranga ntazi niyo ndazo watanze kubera ko ndabo wavomeye tugomba kuvomerwa nawe ntabo wahaye tuhaba birasobanuye nange ifaranga nazizanye woza kuvuga naka karimi udafite ifaranga nazizanye kandi namyenza na kashe njeho ndasiga nsitanga ndama nsitanga nazizanye zira ngizi hano kondazumva ikintu cy'urukundo
nicho karero kiza kikubwira nabwi iwacu ni yewe reba kuri za faranga tuzikoremo namanze ijana nta bintu byo kwirwa nayagura ngo ndazizana kazimo imana ngo nizikinishwa icyo umunda bibye inguru nankunda kwivuga nigeze gutanga ndatanga ngo bucengira ikibazo cy'ifaranga miliyoni zitatu ngira ikibazo njya mu rusengero ndakubwira imana ni mana we ikibazo cyabaye ndabara ngo nsoke hanze numva ku ijwi rimbwira ngo subira mwusubije kubwira imana igusubize amafaranga yawe nama nsubirayo mushike nama mfuka ndayibwira nti noneho nibuse ko natanze amafaranga kubera ko nzanandika ndareba mwikaye sanga miliyoni zitatu zirashitse mbwira imana ndingirira vuba umpa amafaranga nimba ntayo subiza yanje ngirira vuba vuba ibyo mbabwiye ni ukuri ko mu mutima ngo nze gusohoka sohotse hanze umuntu yamanohereza amafaranga ayampa inshuro enye ya miliyoni zitatu ntamunzi ntazi ibyo yagize gute none mu kugana ngo baze ngo uri kuraja kugira uvomera abandi azagira gute azavomera principe matematike nasanze matematike yari yoroshe iyo wamenye formule iragoye utazi formule kusi notanga haleluya Bwana Yesu asifiwe wavomeye bangahe gusenga si igikorwa cy'urukundo kuririmba ndaga igikorwa cy'urukundo reka ta inzanibuka abantu bose bangiriye neza bambaye ifaranga nibo nzanibuka abansengeye bareke nyine wowe ugenda kubwira umuntu ukamuganyira ngo ufite ikibazo cy'ifaranga yamara kavanga gusengera Hegman yari yarabitubujije yarabitwigishije yaratubujije yaratubwira ngo umuntu naza kuvuga ngo afite ikibazo tukamusengera ufite ifaranga ubu wamusengera ngo azikure kandi ziri mu mfuko zimuhagende mwami Yesu Kristo mu izina rya Yesu Kristo ngo muhuze n'umuntu kandi mwahuye ahure nande cisinona mfaye masenge mbi muhuze n'umuntu kandi yahuye wewe uri mu daimonise nduri umuntu wayamuhaye uri ingurube indirimbo muze kuturirimbira Bwana Yesu asifiwe kandi ni nziza ariko icyatuzanye ni ifaranga uvomera abandi nawe azagira gute azavomerwa sema amen. Principe kandi nzambwira abantu kubera gusa kutagira urukundo nta abantu mubatse inzu umuntu akubaka inzu wenyine twonaniwa kuzuriza umuntu inzu umuntu yaribatse inzu akayuzuza akubaka iya kabiri akayuzuza akubaka iya gatatu akayuzuza inzu imwe yo tunanira nta rukundo ntayo mfite ndayamuha nanje niza kubaka nawe azayamba sinduwaka ndi mu nzira nanje nzabatumira mugume muyatyaze ndimo yashire kure niko bizabimera uvomera undi nawe akazakuvomera kandi nta kintu gito kiba imbere y'imana sema amen. Bivana n'ubushobozi bwa butanze reka mbabwire rero ibintu bitatu vuba vuba nama mbivuga bine ndabisoma biza bituma umuntu akora iki gikorwa cy'urukundo iki kiragoye mbabwire iyi si ikintu kigoye n'urukundo ikintu kigoye n'urukundo icyorosha amayeri n'amahemba biroroshe kuvuga gutya ku karimi biroroshe ariko ikintu cyitwa urukundo nicyo cya mbere ubushize nabwiye abakristo ndavuga ngo nagize ubwoba ntimubona ko twaje muri iki ndambwira ndese ubu imbanda yovuga ikavuga usize ifaranga kuri konte n'ibyo kurya kuri stoke ukazamukana n'umuntu waburaye ko murabona byo ugenda gute mukazamukana namara mukama museruka imbere y'Imana ngahe nimubwira iyo fenomene oya nimuze tuzane murebe igituma abakristo bizabigora hari picha batazabazana ngo bayizane bayiyereke ndababwiye ngo impanda iravuze yamara kuvuga tukazamuka twamara kuzamukaga none rero ifaranga zirasigaye mwene data tukazamuka nizituzuye kandi ifaranga zisigaye nigeze kubwira abakristo twatanze turatanga tumare gutanga ndabwira mureke dukiranuka imbere y'Imana ni mubara maturo barayabara
injiye angahe ndahombye ari 50,000 niyo yinjiye amaturo pandi cyacumi sawa ndabwira murebe ko hari inoti ya zitanu zirimo 5,000 dusanga ntayo ndababwira ngo umuntu wese ufite inoti ya 5 turazishyira hano kubera iki ikiza kidutera gukora igikorwa cy'urukundo cya mbere ni urukundo dukunda imana ndabwira mu mahitamo isano uzi ifaranga ndababwira ngo twubahane mu rukundo rwa Yesu Kristo ntawe nambuye umuntu uzi ngo akunda imana akakunda imana nazane hano naje nari mbifite je nari mfite nabo ni 10 ndazijana ndi umwarimu uganije ukuriye kuba materiel didactique kubicitegereza ndazitanga uzi ifaranga zavuye aho ngaho bari batahanye bazanye 500 n'igihumbi mutima mubi gusa urukundo dukunda imana imana iza kutureba uburyo tuyikunda ndizi turebera mu masengesho ndizi turebera mu ndimi ndizi turebera gutamba oya ndizi turebera ngo turabavuga butumwa bibihangange reka da imana iza kutureba urukundo rwayo tuyikunda izi turebera mu gutanga kuko bibiliya ivuga ngo kuko imana yagize gute yakunze abari mu isi ngo imana igira gute iratanga gatatu kane gatanu gatandatu karindwi ufite mu mufuka ubona urukundo nyabake rutarekura hasoma soma papa giransoza cyari cya mbere soma Petero wa mbere gatatu n'umurongo w'umunani hagira umuntu udufasha gatatu n'umurongo w'umunani Petero wa mbere ariko banzureka aho ngaho dusome Yohana wa mbere ibice bine n'umurongo wa 9 niho havuga neza ihute rwandiko Pawulo yandikiye rwandiko rwa Yohana wa mbere Plito ibice bine n'umurongo wa 9 hari umuntu wahabonye uwo soma papa iki nicyo cyerekanye urukundo rw'Imana muri twe nuko imana yatanze umwana wayo icyerekana ko imana idukunda ese ko turumvikana nuko yagise gute yatanze umwana wayo iki nicyo kiza cyerekana urukundo rw'imana iyo dutanze tuba tugaragaje iki urukundo dukunda imana ese harumvikanye yaratarana hasoza nuko imana yatumye umwana wayo w'ikinege mu isi suple muze mu mango uraciye inyuma uko ni kuvuga ntuhagera kera yarangije nasubiremo kandi ndagakunda iki nicyo kitwereka urukundo nuza kumureke mabwire nuza kureba uburyo ukunda abantu tukabarebera uburyo ubahamagara tukabarebera za mesaje ubaha no kurayo nushaka kumenya uburyo ukunda abantu uzoshire ku rutonde abantu maze gufasha abantu maze guha amafaranga umaze gufasha ushire ku rutonde nicyo kizakubwira urukundo ukunda imana kandi abo nyine nibo bagira amasengesho menshi yo kugusengera usengerwa n'abangahe urebye nawe upime ni bangahe wa mugabo ati ngazaranyazwe batese wari waragabye zingahe ngo nta nimwe zanyazwe kera nta nimwe wagejeje nk'ijana utaragaba cyo cyari cya mbere ubanzure ko ibyo gutamba na haleluya zitambitse n'izizamuka ngo ugiye gushima ngo mureke ntere haleluya haleluya eshise uzi ko tugifite abarwayi uje gushima ngo wakize impanuka wari upfuye none ngo nibagushiremo igisirimba ako dufite abantu bato mu by'Imana mu myumvire ngo baratera za haleluya ngo kubera ko ngo Imana yabakoreye ubukwe bwiza ngo none ngo baratera haleluya kandi bakoresha miliyoni zingahe zirindwi cyangwa umunani ngo ariko ngo ntibazane igisirimba mu mitwe uba wumva upanze neza mwakoresha miliyoni zirindwi zitandatu none Imana
ngo nibagushiremwe igisirimba ngo batambutse abahungu bazi gutamba dufite abantu nk'ibyo muracabyemera umuntu yakoresheje ubukwe miliyoni zirindwi ngo araje mu rusengero iwanyu ngo atereze haleluya genderamo wawe waje aha ese ko murumva namwe abahungu bakoresheje bifotoje amafoto amwe ameze gutya ayandi ameze gutya ayandi ameze gutya kandi bakishura ibihumbi magana inani ese ko turumvikana ibihumbi magana inani silivu mutegereze ibihumbi magana inani by'amafoto ibihumbi ahanyuma muzaya gira kwa murakuraga zasaza namara gusaza namwe ntimuzosubira mukiyareba icyomfasha ngo muze mbanze mbafundishe mbahubwenge ifoto z'ibihumbi magana inani ufashe kredi ngo ariho bagufotora bumva ariko ntiyabura umwe ugatoramo ibihumbi magana inani iminani ngo ubwana bw'ubuhungu bwamenye ubwenge bukazabuza bukipanga ubundi bukipanga aho ninde uzishyura si wewe ngo nibazane n'ikoti naryo bamuha ikoti karishire ku rutugu kandi ubwana bw'ubukobwa umunyine bwarakaramutse isoni zo ntazo mukigira mwarakise basukije kucogeje ku cyumweru miliyoni zirarangiye none ngo aje gutera haleluya kuri podiyumu reka si podiyumu keretse itagira nyirayo genda ujye guterera muyo mu nzu iwanyu aho mwagize aho mwazihonjaguriye zose zigashira twoha imana icyubahiro haleluya bwana yesu asifiwe icya mbere kize gituma dukora igikorwa cy'urukundo ni urukundo dukunda imana ruba muri twebwe bavuga abantu kumva kurabira bibiri abanga ukunde mugenzi wawe nguko wikunda sema haleluya bwana yesu asifiwe ese turi kumwe kwanza kera ko numva moto amafaranga nari napanze ko numva nje kuyongera niko kera ko ndabyumva n'ukuri numvise ko yarabingezemo ndayongera nubwo ndaje kubwira uwacu ko nayongereye mbega ibintu gukunda undi muntu we biragoye ariko nibyo imana yadusabye iratubwira ngo dukunde bagenzi bacu sema amen ariko uzi umuntu iyo bamuhagaze hejuru ngo sohoka munsi icyo kintu uburyo kiza kiryana ariko yewe n'icyo kintu kibi yewe abantu bavuye mu bukode mube nk'abahagira murebe uburyo mutugirira uburyo mutugirira mwukagira inkamwe mukagira n'imana imana yo murayifite murebe ukomwe icya kabiri kize gituma umuntu akora igikorwa cy'ubuntu niki ni ukuba umunyabuntu kuba umunyabundu umugore abagore ba kera pani ibipango byaraje kera kongo iriya ruguru iwacu n'abasaza n'abamama umuntu yageze agira ngo aratambuka wabuceka ngo uvuye umwa twara iriya ko urajya ati ndiko ndagendere ahita none mwaciye mu rugo nimba wageze wumva bavuga ngo uriya mugore ni umunyabundu ni ugutanga si ukumuvugisha ngo amuganirize ni ugutanga ngwino tuguhe ku mata ikivuguto kiba kiraje bakaba bakorosa ku mbati ukabura akariye wamara ugafata urugendo none ubu nyine inzu twaze kubise ibipango imvura isigaye tunyagirira hanze ariko yesu naza tuzohumirwa kandi ibi mbabwiye bimwe nibyo nubwo muvuga ngo bajura nabwiye iwacu nitumara kubaka inzu tuzasiga portaye tuzosiga kariya karyango ndi tuzogakinga sinza nkinga naho napanze hose sinza nkinga kariya gapango ni ukuri kandi barataranta ejo bundi hariho inzu twacumbisemo barabamaze no kwiba ariko twayibayemo imyaka itatu habane ngeretse none n'isazi zagaze zihaca bakaza kutwiba ibintu tuza tubikoraho tubiha imana tukabiha abandi bantu bakaza kubyiba iyo bagiye bakamena hari igihe utazi ukora
ariko mpavuze neza yemwe niko nyine nubundi se ndi gute bikire kwe na gute babazi wanje iwawe hahari kandi aho ngo warakinze ifunguzo ngo umuntu azozagenda niziwe ngo nasohoka aking undi nasohoka aking bakarenga bakacurira oh sema haleluya ubuntu uyu muntu yose umutima w'ubuntu azasanga nubona umuntu byaramugoye nikabosa ndabuntagira tabwo tukangwe no gutega amaboko ngo azarinda namara ngo azagenda ibyo tosha byo bikuremo kozibona karagenda igihe cyo gukora akamba yicara akiri telefone gazara nash unamuka turi mu kazi aba mahimba rero akama gasohoka na telefone ngo baramuhamagaye halo ukundi awumuhamagaye kubera igikorwa cy'ubuntu ntabwo kuba mu mutima wiwe ubushishi uramuhamagaye magenda wa uzopfa bisigare tusigare tubihonjagura munsi wapfuye tuzita bakukiriyo kandi twamadushika amafanda batangire ko yaduha no kurya inyama tifasiga barya kimukona ko azirya kujya nubundi bazatwima udufanta tubira umuntu yotunwa kandi warabisize ubitumikiye tugasigara tubirya tutanagushima tawuzu gushima tubona iki gikorwa tugiye gukora uyu azofata cibagiwe azohora kibwira nabana be uzorebe uyu muntu yagiye kwa muganga tuziyoberwa umuntu waje kukureba aya murebe hano ma murebe hano tiwo kwibagirwa ukuyu nguyu tiyibagirwa ugize icakora naho ga utagira icakora simvuze ngo ni cyase ngo ni bibi oya ako kandi bo muja ku mutima kugira gute uje oya ni reality uraje ku mutima wako kugira gute tishuko ariko nsuma ngo yansa abantu oya soma hasome abakorinto bakabiri urwandiko rw'abakorinto bakabiri ibice 9 n'umurongo wa 9 hasome gira nako konye mvuga kwa gatatu abakorinto bakabiri ibice 9 umurongo wa 9 nkuko byanditswe ngo yaranyanyagije abakene yagize gute yaranyanyagije mugira kunyanyagiza si ugutanga biratandukanye kunyanyagiza ni ugutera yewe nabwiye abantu ndabwira ngo menye ahantu gusa abantu bamerewe nabi bari mfite ifaranga nugenda nkazihata bakaza bakazitora ntanamenye uwazitoye nta kibazo nifitiye bakazijana gusa njewe kwa Yesu Kristo mba nanyanyagije birumvikanye kunyanyagiza ni ukugira gutyo mu gitondo nimugoroba saa sita saa saba saa munani nimugoroba nijoro nyanyagiza niko kuta hazaba umuntu yakora abantu bamwe akavamwa ariko ngo yahindutse nk'igipfu umutwe ngo gutanga gusa gutanga aba yanyanyagije siko birivuze ngaho havuga harangiza yaranyanyagije abakene aho gukiranuka kwe guhora witeka byose gukiranuka uko gukiranuka wese ma haleluya iyo uhaye umuntu udashoboye yagusabye ukamuha icyo gikorwa ngo gihora witeka ryose washaka kureka gusenga kiba imbere y'Imana guri iyo nabuze ifaranga ntubona izi ngizi si ugucuruza ariko ndabizi ndazitanga none ndi imbere y'Imana iyi kintu cyamaze kuba kikaba gutyo imiryango izisigariza yarafungutse uku ni ukumara kuzitanga tuyaburaho umuntu yamakora hari yamvuga ngo pasite ngo nari ngukumbuye none ngo noguha ngo amata yazane akohereza 150 mwari mwabona amata y'150 harayo mwari mwabona mwebwe wari wayanywa kandi nkama nibukaga nti nanyanyagije hariya none zirahashe uko sekanze ndangize ndamanze ishira ahangaha ariko navuze ko ndi bwongere kanyota kabaye cya gatatu kwizera haba urukundo wava ku rukundo hakaza ubuntu hava ubuntu hakaja kwizera kwizera bisobanurwa nk'iki iki ntanze Imana izagisubiza je wenda uyu singiye kumuha pe gusara bimenye muri kembabwire
kuriya bibiliya ni amayobera utekeze ko bibiliya ivuga ngo gutanga ngo biheshe umugisha kuruta kubira guhabwa yeme iyi principe hatarimo kwizera hatarimo kwizera mwana umwe yigeze guhera ahantu ngo mare ngo akanguke amavuga ngo umuntu yobwira ikibazo ngo njewe araza ni wanja vyo yari araza no murugo kwashike arambwira ikibazo yagize none ndambwira wewe wewe ko ari wahwereye umbwira udahisha ikintu cyakubabaje ningisho ariko ndagishobora aravuga ikibazo ndagerageza nyina kumubwira ngo ndange se ndise ikibazo cyaguteye guhera ni iki arambwira ati mfite ikibazo natekereje cifaranga sitandeba zireba murumuna wanje nico gihe naheruse nizingahe arasimbwira ntazo nari mfite umva nyine ziraremereye ariko ngo umenye ko yahwereye yahembuka akavuga ngo njewe namamvuga ngo nzobama uko uyu Kristo no bambaye imbwa y'umugabo ndakemuye iki kibazo umugabo azarindira haterewe ndavuga nti ke ndamwana mwa taha usubire mu rugo nzayazana amafaranga ndagenda ndasenga kwa Yesu Kristo ntida urabizi kongera nawo uyu mutima simu wo guta wambaye ifaranga nongera kuri izi kamfite izenzaga ndunama numva juku ngwara ni namahoro tumeze neza cyane we mwese ngo nagutekereje gute wantekereje gute atagatima kambiye ngo kohereza ifaranga uzogore ku steam ama costume nari nafite ya makubiti dollar 100 ya zaritse ngo zitse namanurira imondoka wa mwana gawe ntiyamenya ko ntayo nari mfite nagezeyo aravuga ngo boss arashutse yesa ahabwe icubahiro shike mukubiti faranga kwizera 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 niko kuza kuduhesha gutanga gukora igikorwa cy'urukundo icyanyuma aha kwizera kadusome icyanditswe abaheburayo 11 n'umurongo wa 4 ariko nimuhasome muhumva ko hazavuga abaheburayo 11 11 n'umurongo wa 4 kwizera ngasoma papa kwizera niko kwatumye Abeli agira gute niko kwagira gute kwatumye Abeli kwa murumva arimo amasengesho hari haleluya irimo hari bwana sifiwe irimo hari ancienne tengo mushumba apotre ngo reverare presidente legal hari aho mwamuva haravuze ngo kwizera niko kwatumye niko kwateye sema amen Abeli ngo atanga kwizera niko kuza gutuma dutanga tabyanditswe byinshishira icyanyuma n'umwuka wera ibikwa ari bintu nimba bikurimo nta yindi komantere bashiraho ntabyo kuririmba ntabyo kugira gute nari nazanye 50,000 ngibyo ariko agatima karambwiye ngo nje gushaka izindi ni ku mutima wambwiye nzazongereze iyi 50,000 niyo nari nazanye ariko ndavuze numva roho imereye neza numva ko ngomba kukongeraho niba muri wewe hari mu rukundo rwo gukunda Imana muri wewe hakaba muhuzuye mu buntu muri wewe hakaba muhuzuye kwizera umwuka wera akabana nawe ibindi bintu bitatu biza bifasha umuntu gukora igikorwa cy'ubuntu Imana ibaheze umugisha amen arya kontabre ninde wac